Now we need to call Marichal Ujeku. I come in his cousin Chigani. Ujeku. Yes. Cousin Chigani. Hey, asante sana. Nani nshimiro kubana na nenyu kano kanya. Yes, nanje nishimiye kubana namwe aka kanya. Yes. Nani nshimiro kubana na nenyu kano kanya. Eh, nani nshimiro kubana na nenyu kano kanya. Kubana na nenyu. Na nenyu. Yes, nishimiye kubana namwe kano kanya. Okay. Marshal Ujeku, umuntu avuze ngo Marshal Ujeku ni muntu ki, wamusobanura gute? Marshal Ujeku busanzwe ni umuhanzi nyarwanda, ariko akaba by'umwihariko umuhanzi uririmba injyana ya Nkombo style nkuko benshi bagiye bamumenya. Akaba ari umusore nkuko agaragara uvuka hariya mu kirwa cya Nkombo ndetse mu karere ka Rusizi. Ariko by'umwihariko akaba ari umusore ushishikajwe cyane no kuririmba injyana gakondo nyarwanda. Hanyuma ku Nkombo hameze hate? Tubwire nyine dusangize ubuzima bwo ku Nkombo. Ibintu bimeze neza, abantu baroba amafi bakarya, isambaza bakarya, nibyo bita indugu bakarya. By'umwihariko ndetse abajene baho baba bameze neza, hariya bakubita ruhago hariya mu kirwamo hagati. Yes, baba bari muri freedom, ntabwo baba bafite umwanya wo kwambuka buri kanya bagenda hakurya. N'abantu baba bari aho bishimye, ariko nta utwara moto bya hato na hato, nta ugenda mu modoka. Ingendo zose ni ku kirenge kandi akazi kagakorwa. Yese ni ukuvuga ngo nta modoka iriyo? Nta modoka ihari. Nta moto iriyo? Nta moto iriyo. Igare ririyo? Igare ririyo, ariko na moto irahagera bya hato na hato. Abayobozi, aba executive cyangwa abandi bantu bafite akantu ku mufuka. Nta modoka igigereye? Nta modoka. Ubu ntabwo wakwigurira akamodoka kawe ukajyane ko wagacisha he? Nako wacisha. Cyakora wenda yigeze guhagera mu mateka ya kera, izanye groupe electrogène barimo barubaka secondaire yaho. Nibwo numva haherutse kuba hagera imodoka, nayo byasabye ko biyambaza amato manini yahariya mu baturanyi muri Congo, haza kuba yambutsa iyo modoka yari itwaye motera. Ariko byari amateka kuko hatanzwe konji ku banyeshuri muri primary ebyiri kugira ngo abantu bajye kureba imodoka. Hari nk'umuntu ugeze senior 6 ataricara mu modoka. Ariko bari comfortable, babyishimiye. Yes, babumva ibintu bimeze neza cyane. Okay, uvukiye ku Nkombo? Eh, navukiye ku Nkombo, nza no gukurirayo. Nahavuye mfite imyaka 17. Werekeza he? Nerekeza mu mujyi wa Kamembe hariya Rusizi, ariko nagiye ku mpamvu zo gukomeza kwiga nyine, kubera ko nari ntangiye kwiga amashuri yisumbuye, kandi bitari bunyorohere gutaha ku Nkombo buri gihe. None se ku Nkombo haba kaminuza? Bo ku Nkombo ubundi tubwire ibikorwa remezo biri ku Nkombo. Ibikorwa remezo biri ku Nkombo, hariyo ivuriro rimeze neza cyane, hariyo primary ebyiri, hariyo ikigo cya secondaire nibaza ko kiri na excella cyane, gitsindisha neza muri make, gifite imyigishirize imeze neza. Hariyo insengero, eglise catholique, abaprotesta, abadivantiste, hakabayo ndetse n'umuriro w'amashanyarazi warahageze, ariko ni muri ibihe by'iterambere nyine, mbere nta byahoze. Hakaba ariyo n'amazi meza yo kunywa. Yes, ibitariyo cyane n'ama infrastructure mu bijyanye imihanda, kaburimbo, ariko imihanda yagutse abantu bagendamo nta kibazo. Yes, ku Nkombo hatuye abaturage bangana iki? Nibaza kugeza ubu ngubu hariyo abaturage bakabakaba 30,000. Ariko bose ufite nk'umuntu ufite imyaka 20 abaziranye n'abantu benshi cyane hariya mu kirwa. Abari umusaza. Yes, agashya ko ku Nkombo nakahe? Agashya ko ku Nkombo ugereranyije n'i Kigali ni uko abantu baho navuga ngo bibera mu yabose. Abantu baho baba bari sinzi, akenshi umuntu yumva ko loisire yakagezweho n'umuntu wenda ureba ama TV buri gihe, ugira ibindi bintu bimuhugije. Ariko ku Nkombo bo bari mu yabo, si kuko activite zabo kuva mu gitondo kugera nimugoroba baba bafite uburyo bari buzimanaginge, kandi nta bindi bintu byinshi bibahugije. Ariko ikindi cy'umwihariko gihari ni uko ku Nkombo ushobora gusanga nk'umusore waho adakorera amafaranga menshi ahagije ku kwezi, ariko ugasanga tuyiwe mu nzu yubatse, ariko abashobora kwibaga nk'imyaka 10 kuko atangira kujya kuroba bafite imyaka 18 ahembwa nk'11,000 ku kwezi, bariya baroba mu mato. Niba yaho yafashe 11,000 ukwezi kumwe akagura ibati, ugutaha akagura ibati, urumva kugira azuze nk'amabati 30 yubatse inzu ni igihe kirekire, hakazaho kugura imbariro, urugondo rwo bomekamo inzu ikabiruzi. Yes, ku Nkombo birashoboka ko umusore uvukiye ku Nkombo agakurira ku Nkombo ashobora gusohoka
agakura umugeni ahandi hatari ku nkombo cyangwa umukobwa akaba yasohoka agashaka undi muntu wo ku nkombo bikunze kubaho ariko akenshi uburyo bishoboka ni nko mu gihe wenda hari umuntu nk'uko wagiye kwiga wagiye nko kwiga kandi hano hatari ku nkombo bikazagera igihe ugakundana n'umuntu nyine utari wo ku nkombo wenda nkawe urugero nkanjye nkanjye ubu se hari ukundana n'umukobwa wo ku nkombo ntabwo ari uwo ku nkombo uwo muntu yagiye atembera henshi hatandukanye buriya ibintu biba byiza iyo umuntu yatembereye kuko buriya ku nkombo dusa naho twegeranye ni imiryango imwe akenshi so biragoye rero kugira ngo urambagize hafi aho ngaho bisaba gusimbuka ukagera n'ahandi hantu ni iki kintu usimbuka ukagera ahandi wasanze cyiza cyane ariko ku nkombo batagira nari naratanzwe nta kindi de spesiyale wenda ikiriho ni ukwegera imbaga nyamwinshi y'abantu burya iyo uri muri sosiyete y'abantu batekereza mu buryo butandukanye hari revolisiyo ugeraho mu buryo bwa vuba so difference mbona kuba ndi nko mbona wenda nga comparinga no kuba ntuye ikigali aka kanya ni uko i Kigali mpura na yago ngahura na runaka ngahura n'undi muntu batandukanye kandi bakamereza idea zitandukanye kubera ko nabavuye muri mu byaro bitandukanye so aho ngaho ukaba ufite ubwenge buri externe bwo kuri tere butari bwo mu ishuri yese reka tuve kuri ubwo buzima busa nk'aho ari ubuzima bwa sosiyete yo ku nkombo reka twigarukire ku buzima bwa Marshal Ujeku nk'umunyamuziki watangiye umuziki ryari n'igihe wamenye ko ufite impano ese Marshal Ujeku wamaze kugira ibihangano bingahe ese umuziki umaze kumugeza kuki kuba yaragumye kuri uwo muco akavuga ati reka nkomeze nkore umuziki ariko uri based cyane mu gace nkomokamo byo bimaze kukumarira iki bo Marshal Ujeku nk'ubusanzwe natangiye muzika mu buryo navuga buri professional muri 2016 niho natangiye gusohora indirimbo ariko kariyeri ya muzika nyirizina nk'impano nabitangiye niga muri primary school kuko nahoze muri bare yo ku nkombo yitwa abasamyi ba nkombo nibaza benshi barayizi niho nakunze kujya kubyina ndi umwana ngahembwa nk'ijana nkagira ibyo mbikoresha wenda kugura ikayese cyangwa kugura irindazi ku muhanda dore ko kugura irindazi hariya bari iboro so urumva ariko mu buryo bwo kubikora noneho mu buryo bwa buri profession ni umushinga urumva nawe utangiye kera nize muri secondary school umushinga uhari nize kaminuza umushinga uhari ndetse niga Uganda ho byari ibindi kuko nize Makerere ho agahe gatoya ababitwa ba AK-47 ba Papa Sidi ba Lizard Terrier Palace twari tuziranyemo gake abambwira uti you have a good song why can't you sing ariko numvaga ko igihe cyo kubikora kitarajya so wari umushinga muremure numva ko nzabikora ndangije kaminuza na bitangiye rero 2016 ndangije amasomo numvaga ari projet izangora cyane kuko naririmbaga mu rurimi nyine rwahara ku nkombo ariko uburyo public yabyakiriye byanyeretse ko deja abanyarwanda banyotewe kubona umuntu waririmba ikintu kiri unique kandi kiri gakondo nyarwanda kiri mu muco nyarwanda nibwo rero naje gufata iyo initiative mbitangira ari mu buryo bugoye ariko kubera ko numvaga ko hari target mfite nk'umuntu wari warize isoko rya muzika nkavuga ni wenda benshi bafokasinze mu bintu biri modern reka ngaruke kuri gakondo niho rero naje kubikora biza no kugenda neza kuko nyuma y'uko nsohoye indirimbo numvaga ko indi izafata nko mu gihe cy'imyaka ingahe ariko mu gihe cy'ukwezi kumwe isohotse niho hatangiye kuza abantu babishima cyane aba sponsors numirwa mu mafestival atandukanye yo mu gihugu no hanze y'igihugu biza kunyorohera rero kuba nakora ikitwa Culture Empire Record ni label dufite navuga yigenga iri private iri hano mu gakinjiro ka Gisozi n'ubundi muri Kigali ariko byose byavuye mu mbaraga z'ibyo byagezweho n'abaterankunga nyirizina ndavuga nti kuba ndi gukora nkombo style ni ikintu kujya guhura na producer bigorana biragorana kuko producer kugira azagukorera indirimbo iri miriyanjyana bisaba gukora ahantu hatandukanye mu ntanga zitandukanye so iyo ari nka appointment yohawe ya saa munani bisaba kubanza kumushyira muri mood kwanza y'icyo kintu kuko akenshi nta nubwo abazi izo melody uburyo zikoreshwa ariko ziri nko mu mbogamizi nabonaga zishobora kundindiza muri muzika umva ko no kubona kwanza producer uzashobora kunkorera icyo kintu umu producer ndi butegeke cyankorera bitandukanye nani wacu mu Rwanda kuko ikintu cyantunguye hano akenshi umuntu afata beat agakompoza amagambo kandi mu buryo bwa muzika birahabanye ahubwo ukora text ugashaka amanota
then bakagukorera beat ariko bitandukanye so nabyagiye kubingora kubona aba producers bashoboye icyo kintu ariko kubwa amahirwe ku ndirimbo ya mbere naje gura n'umusore witwa Alto numuhanzi ubu ngubu ariko mbere yitwaga Johnson Audio niyo wakoze indirimbo ya mbere benshi bazi nka Bombole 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 ikibutse ho gatoye tutararenga ikibutse umunyeranzi hiro munahiwe gubombole bombole nani muzihiraga sayuwe Kabombole bombole ah bombole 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 ni nka introduction nakoraga introduction ikintu gishya kigiye kuza muri society mbwira abanyarwanda ati mwitegura ikintu kigiye kuza mu cyakire cyangwa kibashimishe nabo rero bambere imfura ari nako ari nayo mpamvu mbashimira aka kanya kuko uburyo babikoze uburyo babyishimiye no uburyo bwanyeretse ko nange ari akanya ko kugira ngo mbishyiremo courage so ubwo rero Culture Empire yabayeho Johnson akora iyo ndirimbo nzakugira igihe cyo gukenera producers tena uri professional wenda kubera ko nabonaga hari indi level nkeneye kugeza aho muzika yanjye ndetse na muzika nyarwanda muri rusange yego nza kuganiriza uwitwa Mastola benshi baramuzi wakoze ikotita ya Koffi Olomide yakoze mu masudi atandukanye no mu gihugu twarabonanye Mastola dukora na hagahe gatoya ariko numu producer navuga ngo uri nouni cyane afite project nyinshi asabwa gukora byaje kuba ngombwa ko tudakomezanya kubera ko nge nari fite focus cyanjye aho numva ashaka kubigeza mu buryo bwo gukora ibintu nyine nicayeho nafatiye umwanya kandi we ntiyabonekaga kenshi naje rero kwifashisha umu producer witwa Jimmy Provence baramuzi muri level 9 numwe navuga ngo mu ba producer nabonye beza bashoboye gucura aba producer bose ntabwo nibaza ko bari kuri level imwe mu mikorere ariko nabonye ari umwe mu ba producer ushobora gufata akantu de A a Z agafata icyo wamubwiye akagwereza final product niho rero twatangiye gukora umwana kwira na Bamani Martin niho nisunze ba Pastor P dukora bikongole na Jay Polly niho uyu munsi tena mu minsi ishize mu cyumweru gishize nahuye n'umuhanzi ukomeye cyane benshi bazi witwa Aganze Premier ni umuntu navuga nawe wakunze gukora n'umusaza ukunda gukora culture yo muri Congo n'umusaza ukunda umuco wiwabo yaje kuba yava muri Portugal muri festival duhurira muri Côte d'Ivoire icyo gihe musaba collabo nk'umuntu narinzi arabwira uti nzaza hafi na Bukavu yenda niho yegereye u Rwanda kuko watuye Kinshasa anyemerera collabo iyo collabo rero yanyemereye 2017 nibaza mu mpera z'uwo mwaka rero ibaye successful muri uyu mwaka ariyo audio iri out na video yayo iri miraza vuba ngayo nguko no marshal je ku byurugendo rwagiye gusa icyo nakoze numva kirenze kuba nakabaye umuhanzi ku giti cyanjye nuko nafashe izina nka marshal je ku ndivana kuri njye ahubwo mbigira ikigo cya muzika mbigira Culture Empire ku buryo byafasha buri munyarwanda wese wumva afite impano yo kuririmba nawe ashobora kuza gafashwa aho hantu bakamuhereza inama zangu umwe kugira gukora muzika ndetse ni n'ikintu nakoze kugira ngo mu gihe Marshal Jeku yaba atakiriho abankomokaho bashobora gufata ibihangano byanjye bikabagirira umusaruro yes tubwire rero tubwire kuri experience cyangwa se ubunararibonye waba warakuye mu gihe cya kampanye yuko wamamaza Perezida wa Repubulika kuko amakuru mfite nuko ari weho waba warakoze ibyanye na n'imyidagaduro hariya na groupe yawe n'umusaza yabasuraga ku Nkombo kuko ku Nkombo ni mu Rwanda yes ni mu Rwanda tubwire experience wakuye ese wabyakire gute kuko ari weho umuntu usa nkaho wapenetrate cyase wasohotse ugasohoka ugasa nkaho ubimburira abandi kuva hariya ku Nkombo usa nkaho ari ufasha uruhembe muri entertainment ya hariya bo ikintu byamfashije numva ko akenshi abantu baba bazi ko wenda muri campaign ari ibintu bisanzwe ariko byanyunguye ideas zitandukanye kandi binanyereka koko urwego muzika yange igezeho kuko ndibuka habayemo akabazo gato ya ntaragera kuntangira uko byagenze ajemo akabazo baravuga bati still uririmba ni mu mahafu ntabwo twese abantu bari hano muri tribune turi bwumve ibyo urimo uraririmba so birahagije ibyo wakoze mbere yuko nyakubaho hagera nahagera ntabwo uri mu bahanzi bari buze kuba baririmba ndagenda ndi settinga ndambura imyenda nyine njya kuruhuka naje gutungurwa nuko abantu baje kundeba ati no bavuze ko ari we uri bwakire perezida kubera ko abaturage ba hano banze gukanguka stage yakunje niwe bashaka byanyeretse urukundo cyangwa binyereka
icyo muzika yanjye imaze kugeraho kandi wenda n'abari bahari barabibonye uko byari bimeze mu binyamakuru bitandukanye uko byagenze byari ibintu byiza cyane ariko ikindi navuga byanyunguye guhura n'abandi bahanzi bakomeye ku rwego rw'igihugu nyine kuko bose twarahuye bamwe bakambwirutswa kumvaga ariko tutakuzi twari tuzi guherereye hakurya ku Nkombo niyo natangiye nyine no kubegera nk'aba grand frère kugira bampereze ibitekerezo bagire n'izindi ideas bampereza zisumbuyeho so nibaza ko rero iriya stage yampaye package ikomeye cyane anyway inama uburyo bw'imbaraga kuko habayeho gushimirwa kandi buryo yushimirwa n'umubyeyi abari impamba ikomeye cyane yes mu buryo bwa financially hari icyo wenda byakugirije ashagwereza ubutumwa runaka bakakuyobora mu bijyanye na muzika yawe ariko none hari n'igihe yagwereza n'ubutumwa bujyanye wenda na financial ubwo butumwa bwabayeho kuko buryo wakoze neza urashimirwa niba benshi bari bahari naririmbye bigera mu masaha atatu kuri stage so harimo kwitanga kandi uririmbaga mu mahavu naririmbaga mu mahavu ntandirimba icyo gihe nari mfite produced mu Kinyarwanda naririmbaga mu mahavu ariko ukabona ko n'abayobozi wenda baturutse Kigali bishimiye kwakirwa muri uwo muco wa hariya so mu buryo buri financial hari icyo byamfashije cyane no mu buryo bw'ibitekerezo hari inkunga zigiye zitandukanye nabonye kandi nanashimira uyu munsi n'ibindi kandi nibaza ko bizaza mu gihe cyabyo muri make kugeza ubu munamutse akubwiye ngo Marshal uje kure ku muziki yabaguhemukiye cyane ni nko kukubwira ngo nkunyazi inka uri umunyarwanda umuntu akubwira ngo nkwambuye inka ari guha amata urumva muzika yamvanye kunkombikangeza i Kigali nanjye nteganya ko yavanye no kunkombikangeza za Cote d'Ivoire kangeza za Ghana kangeza za Zanzibar kanyicaza muri Stade Amahoro muri festival zikomeye nka za Kigali Up ikamfasha ku mitinga president w'igihugu bigora benshi kugira ngo uwo mwanya uboneke so nibaza ko ni umwanya wo kugira ngo nsabe benshi kubishyigikira kugira ngo bikorwe ariko nanjye ubwanjye ntabwo bihagije ko nabigeze iyo bijya n'abandi benshi bafite iyo mpano ni karibu muri culture impaya dukore yes well kumusi warone dufite indirimbo imaze iminsi mike isohotse ni indirimbo yise umwana akwira umwana akwira umwana akwira mu magambo y'ikinyarwanda ugenekereje bishatse kuvuga umwana ni mwiza nayikoranye na Mani Martin benshi barayizi benshi bakunda kuyikoresha mu makwe ni indirimbo iryoheye buri muntu wese wayumva kwibyina cyangwa kureba densi zayo reka turebe uburyo ino ndirimbo yakozwe turagaruka dusobanura byinshi bitandukanye kuri nuri amashusho nawe hari icyo ushobora kwisobanurira ni indirimbo nshyashya yakoranye na Mani Martin umwana akwira abantu mwese muri kunkombo bareba televiziyo Kunkombo ubu ngubu ibintu n'amajyambere baraguze yes amatv arahari n'amakanali n'umuriro yes arahari abantu mwese muri Kunkombo mudukurikiye kano kanya iyi ndirimbo ibashimishe uyu mwana ni mwiza umwana akwira watch the space Chawe chukuma kuma akola wawe lushi utu
zawe eh eh oh hibo yo mwanu muchita chawe chokuma kuma akola wawe lushi akola wawe akola wawe akola wawe lushi akola wawe akola wawe ah eh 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 oh hibo yo mwanu muchita chawe chokuma kuma akola wawe lushi Shaka, nakuna nira uzamu nechene Uramu mwereze na chavule na uokore Umureke yitetele na giri tuabura Ye muko kwani ye nabula kwani kanye Ye masugani ye magulu jasho si ye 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 Wanakira ye aye Mwana Akwila na undi itwa Marshal Ujeku ni ndirimbo yakoranye n'itwa Mani Marite ndirimbo igaragaramo amashusho y'abana babyina ariko bikeneye kumenya ubusobanuro cyane Marshal Yes kubera iki ukoze amashusho nk'aya ngaya ntugaragaramo Mani Marite ntagaragara ariko harimo imbyino harimo imbyino z'abana Yes umunyirizina indirimbo uko yitwa ni umwana Akwila umwana ni mwiza bishatse kuvuga cyangwa dutaka ibyiza by'umwana iyo yitaweho kandi warebaga kuri set yabo uburyo babyina ni ibintu biba bishimishije bibereye amaso bo numva ko wenda na official video izagaragara wenda Marshal Jeko agaragara Mani Marte agaragara ariko nahisemo kwanza kubanza kwiharira banyira ubwite abivuga abana niyo mpamvu nahisemo kwerekera hariya mu kirwa dukora set barabyina Yes ni ibintu numva ko bikurura amaso y'umuntu na attirance n'abantu bwabo nyine bakibona muri iyo mudu yabo ko hari video yabo ibataka cyangwa idirimba yabibataka kandi bigaragaza no buryo babyina bishimye hariya mwafatiye amashusho ni ku nkombo hara ni ku nkombo ni nyirizina ku nkombo m'imbere nibaza ko ni mu kibuga cya basket ni kibuga cya basket cyo mu kigo cyaho cya secondaire e secondaire yo ku nkombo ifite ibibuga bya basket volley ya na football Okay Ndirimbo ni umwana Akwila navuze ngo abantu mwese muherereye ku nkombo mudukurikiye mukomeze kugubwa neza hanyuma production ni yande bo production ni muri Culture Empire ni Jimmy nyine ni Jimmy Pro niwe mu producer uriho muri Culture Empire ya kubitekerezo nyine bya team kuko Culture Empire ni
n'abantu benshi hariho band uvishemo za guitar solo bass ama percussion ni bande nini en fait iyo tugiye gukora project turicara buri wese agashyiraho ideas ariko general cyangwa main producer ni Jimmy. Okay. Kugeza ubu hari ufite indirimbo zingahe? Kugeza ubu indirimbo zimaze kuba zirindwi ariko izigaragara mu buryo bw'amashusho ni ebyiri. Wenda benshi banibaza impamvu wenda amashusho atariho menshi nibyo byabanjeho bya setting kugira ngo umuntu abanze agire uburyo ahagaze kwanza kuko burya gukora ibintu byinshi ariko bidafite aho bihagaze na musaruro. So nibanze rero mu kubanza gusettinga team ubwayo ibikorwa uburyo bizakorwa ariko amajinga yariraho bigeze abanyarwanda bitege project nziza kandi nyinshi zihatse ubutumwa kandi zihatse umuco nyarwanda. Amakuru ahari avuga ko indirimbo Afro Remix yitwa Mani Martin ndetse na Eddy Kenzo bari abana bakozemo ngo nabawe ni itsinda ryawe nibyo? Yes, ni itsinda ryanjye nababyinnyi banjye muri Culture Empire bitwa Island Kids. Harimo bake wabonye hariya wenda nuko muri Afro hagaragayemo abajya kuba bakuru mo gakeya ariko ni itsinda ryo muri Culture Empire ryitwa Island Kids. Nubu bose ba urumva Culture Empire nyine gushinga imizi nabo barahari mu bitaramo concert zitandukanye hano tuba turi kumwe nabo dushyushya urugamba bose barahari na team y'abasaza bamwe mfite dukuze gukorana mu mafestivali b'ababyinnyi nabo barahari umunsi ku wundi tuba dukora. Ubu tuvugana Culture Empire irimo abantu bangahe? Ubu tuvugana Culture Empire igizwe na band y'abantu barindwi ikagirwa na team y'ababyinnyi 12 ikagirwa na producers umwe ariwe Jimmy akazaho n'undi mu producer umwe umufasha ariwe Alto ubu ni n'umuhanzi hakazamo ndetse n'umuhanzi nka Marshall Jeku hakazamo n'abandi bahanzi bakorera ariko batarasinya amasezerano barimo ba Mani Martin ba Jabasta harimo ba Mibirizi mu ndirimbo zo kwibuka harimo n'abandi benshi ariko timu nyirizina niyo ngiyo hazaho abandi barimo n'aba advisors harimo aba advisors hakazamo n'abashinzwe ibindi bintu bitandukanye nyine nkuko company ibiri structure ariko hakazamo n'umwihariko harimo n'undi mugabo w'umuhinde witwa Ross yes nawe n'umuhanzi w'umuhinde ariko ubusanzwe akaba ari umuhinde nyine ukorera hano mu Rwanda turi muri project yitwa Indo Rwanda culture, Indian and Rwandan culture mixing. Ku buryo project nshyashyira aba yageze hanze ubusanzwe rero ni umuhinde yakorera hano mu Rwanda akaba ari CEO wa Vision Fund hano mu gihugu harimo n'abandi banyamahanga nka babiri ariko tutarabasha kubihamya by'ukuri ko barimo kubera ko ibigenewe cyangwa ibisabwa kugira ngo umuntu yitwe umunyamuryango wa Culture Empire wenda bitaragerwaho. Yego. Well, hanyuma indirimbo nabonye cover yayo ni indirimbo yitwa gute indirimbo maze iminsi igenda. Ngusima wenene. Gusima wenene. Ngusima wenene bishatse kuvuga ndagukunda cyane. Ariyo nakoranye na Ganze Premier abantu benshi baramuzi cyane abantu bari mu za bukuru. Ubwo ni umupapa ukuze cyane ariko wamenyekanye cyane muri muzika ya Kongo. Video tuzayibona ryari? Video ni vuba cyane. bitari kera kuko ni vuba hari byinshi product nyinshi zishobora zigomba kujya hanze so video nkuko audio yasohotse nayo nejo bundi vuba cyane reka nizere ko dije ngirashaka collabo nta kibazo muri collabo iyo zibaye nyinshi bituma tugera ku cyo twifuza ku cyo tugamije ya muri Culture Empire rero ni ikaze kabisa dije yemi Wangu ngo uzanajyana yose mukwezi gutaiza yasohotse yose nyuma Francois korane na Michel Jack muhite mukora kolabo y'abatatu urabona ya ese nyumva aragoye ese nyumva kunyura kwa boss wewe reka dushimire cyane Marshall Jack twizera ko mu minsi mike tuza kubona video ya Ngusima Bwenene. Yes nani mbasimire y'abanyarwanda muri rusange koko mukomeze mu rwase ikibuga kiricyeru rweshi mukora mu harusiga ntacyo rwakagera ko na Mungu akomeze abayongerere imbaraga mu magambo y'ikinyarwanda ashatse gushimira abanyarwanda cyane muri rusange buryo umuntu ashimira abanyarwanda ashimira n'ubuyobozi bw'igihugu ubwo kenshi hari byinshi tutakora ngo tubishobore batadufashije ariko ngakomeza no kubashimira barakoze cyane by'umwihariko kuko icyo bankoreye nge ku bwanjye ndivugira nge ubwanjye icyo bankoreye ni surprise kandi benshi
batatekereza ko umuntu utakuza ashobora kuguhamagara uti numvishe hari project nziza yawe so ngwino ufata ibingibi bigufashe gukomeza gutera imbere nabwo bikunze kubaho so ni umwanya wo gushimira buri umwe wese wagize icyo hari n'utaragize icyo atanga mu buryo bw'ibikoresho cyangwa iki ariko n'isengesho cyangwa no kubivuga ku mutima burya kenshi babikeneye so ndabashimira cyane ariko umuntu ukumva umuntu wumva uburyo uvuga no kuvuga ngo ufite ikinyarwanda nyine ikinyarwanda cyuzuye pe yugana n'umuntu wakize ute cyo amahavu yo birumvikana ko yakuriyemo nyine ururimi rwa amahavu rukuriyemo ababyeyi abavandimwe se ikinyarwanda cyo wakize kuri imyaka 10 ninga warusotse ku ngoma yago rero iby'ikinyarwanda cyanjye navuga ngo ni ishuri rirerire mbo uburyo nize ikinyarwanda kuko ku ngoma harimo n'abantu babarangije kaminuza rwose batazi ikinyarwanda ariko mugiye nigaga primary school kubera ko na focusingaga cyane benshi n'abarimu bagiye batwigisha ku nkombo ntabwo ari abavuka ku nkombo gusa abahagendaga gusa bari banzi nk'impirimba nyiya muzika so ibintu byose nakoraga nabaga focusinga ndwana n'umuziki wa concours de danse aho babyinnye aho baririmbye akenshi wasangaga n'ishuri wenda nuko umuntu yafataga n'umwanya wo kubyiga bitewe n'ababyeyi ariko nashyiraga imbere muzika hakazaho n'ikindi kintu cy'uko twakunze kugira abashyitsi baturutse hakurya hatari ku nkombo bakaza kutugenderera so hakabura abanyeshuri babaganiriza mu kinyarwanda nafashe umwanya rero nkunda ikintu cyitwaga hobe gusoma hobe udutabo tw'ikinyarwanda nkambuka hakurya y'amazi nkava ku nkombo mu rugo bakankubita rimwe na rimwe ti wagiye he ariko ari ukugira ngo nige ikinyarwanda so numvaga ari subject cyangwa ari ingabo izamfasha mu gihe naba ngiye mu ruhando rwa muzika kandi koko nibyo dore birimo biragufasha cyane reka dushimire Ujeku cyane twizera ko mu minsi mike natuzanira video n'undi tuzongera tumwakire tuzamwakira rwose indirimbo ngusima bwenene ayituzaniye muyibone imbona nkubone hari abantu bifuza kukubona wenda ku mbuga nkoranyambaga ariko ugiye kubivuga urabivuga mu mahavu none ngenge mbasobanurira aba kumbuga nkoranyambaga bakubona wo witwa nde twagiye bo abanshonda ukumbuga nkoranyambaga abamushaka kumbuga nkoranyambaga ku Facebook nkoresha Marshal Ujeku ku Facebook akoresha Marshal Ujeku ku Instagram Marshal Ujeku kuri Instagram Marshal Ujeku Twitter Marshal Ujeku n'ahandi hose cyangwa ahandi hoshi Marshal Ujeku n'ahandi hose wamushaka wasanga yitwa Marshal Ujeku abashonda igera ku Culture Empire office ele mu gakinjiro ka Gisozi abifuza kugera cyangwa kubona aho cy'imbere kugera office ya ngire mu gakinjiro yes ka Gisozi nawe n'ubundi page ni zone Culture Empire nyirizina okay ndayavuze nanjye mavuna nduvu bizi cyane aho bwisho bundi no kuzagira umuntu atwigisha umwana kwila umwana kwira ngusima bwenene okay reka mushimire cyane mukaye turakira abandi batubirwa bacu mu ndirimbo yabo nshyashya batuzanye n'ubundi reka nshimire Marshal Ujeku njyewe ndakomeza mu kanya don't worry this is the turn up on TV 10 DJ turn up Mombo style